nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu abwira rubanda ati, iyo mubonye igicu giturutse iburengerazuba muhita muvuga muti imvura iraza kugwa, kandi bikaba. Niyo mubonye umuyaga uhushye uturutse mu majyepfo muravuga muti haraza kuba ubushyuhe, kandi bikaba. Mwandyarya mwe, musobanukirwa n'ibyo munsi n'ibyo mu kirere? Niki gituma mudasobanukirwa n'iby'iki gihe? Kuki mutabona ubwanyu icyo mukwiye gukora? Nuko rero nujyana n'umuburanyi wawe agiye kukurega, gerageza kwigorora nawe mukiri mu nzira, hato ataguteza umucamanza, umucamanza nawe akakugabiza umurinzi w'uburoko ngo agufunge. Ndabikubwiye, ntuzafungurwa utishyuye kugeza ku isenge rya nyuma. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Igihe cy'igihu n'uruvangitirane, ntabwo twatinya kuvuga ko atari ibya kera gusa, na n'ubu ngubu natwe icyo gihe cy'igihu muradusobanukirwa neza imbere he uko hameze. Igihe cy'uruvangitirane atari urw'ibitekerezo gusa, atari urw'amadini gusa, ahubwo umuntu nanone atavangura neza ngo abone icyerekezo nyakuri. No muri ibi bihe byacu ntabwo twaba kure y'ibihe nk'ibyo ngibyo. Igihe cy'igihu, igihe cy'uruvangitirane, igihe cya confusion. Muri ibyo bihe hari icyo abantu baba bagomba gukora hejuru y'amizero ko nyuma y'icyo gihe cy'igihu hagomba gutamura umucyo n'icyezezi cyo kugira ngo umuntu abone neza imbere aho yaganaga, kuko aba yifuza gutambuka. N'ubundi ntabwo ahama hamwe, hari uko akwiye kuba muri ibyo bihe. Nyagasani rero ashaka kutuvana mu bihe nk'ibyo ngibyo, cyangwa se akatwereka nuko tubaho mu bihe nk'ibyo ngibyo. Igihe cy'igihu, igihe cy'ikivangitirane, umuntu atari kuvangura neza ibimuriho, ibiri kumubaho, wa mugani w'abakiri batoya b'ababyiruka, mwihangane, iyo mvugo ntabwo ari iy'abakuru ngo byanshanze. Mu gitabo cy'intangiriro dukunze kuzirikana cyane cyane mu gihe cy'igitaramo cya Pasika, uko Imana yaremye kandi uko yakomeje no kurema muntu, ikarema ishaka gukura akajagari mu ko ibintu byari biteye, ngo isi yari ikivangavange, mwuka w'Uhoraho ureremba hejuru y'amazi. Noho w'Imana afasha kuvangura ibyo bintu byari bimeze nk'uruvangitirane, kuko Imana ukurema kwayo nk'uko tubizirikana kenshi ni ugushyira gahunda mu bintu. Imana ishyira ordre mu biriho, mu migenzereze ya muntu. Uko niko kurema gukomeye, kwemerana nyagasani ko turema cyangwa se kuturemarema, kuko Imana itaremye muri icyo gihe tuzirikana mu gihe cya Pasika, muri icyo gitaramo cya Pasika, tuva kuri iryo remwa tukageza uko nyagasani Yesu Kristo yaje, none haremarema muntu atanga icyerekezo gishya kuri muntu,
kandi yakuraga koko akajagari mu migenzereze ya muntu cyangwa se mu mibereho y'isi, ashyiramo gahunda maze tubona aho tugana, tubona icyerekezo nyakuri, umuntu arushaho gufutukirwa. Abatagatifu atari umubyeyi Bikira Mariya gusa, bose bagahita bavuga basa naho bavuga bati icyezezi cy'urumuri rwawe nyagasanyi kiratwereka aho tugana, kandi ubu ngubu nta kintu na kimwe gishobora kudukanga mu mibereho ya buri munsi, niyo haba hari icyo gihe cy'igihu cyangwa se igihe cy'ikivangavange. Ubwo roho w'Imana rero kumwumvira niwe uduha gushyira mu gaciro, maze tukamenya gufutura ibintu. Iyo tumuririmba ndavuga roho mutagatifu, tumusaba kugira ngo aduhe ubwenge, aduhe ubushishozi, kandi gushishoza ni ukumenya nyine kuvangura ibyivangavanze imbere yawe, maze ukabiha icyerekezo. Yesu Kristo rero mu ivanjili ya none turamwumva ababaye, ababajwe nuko dushaka kuvangura ibisanzwe, nuko tugira ubuhanga mu bisanzwe, maze iby'Imana bigasa naho bidusoba, nitumenye neza aho tugana. Ati rero agakoresha amagambo aremereye ati mwanijyarijya mwe, musobanukirwa n'ibyo munsi n'ibyo mu kirere, ese ni kuki mudasobanukirwa n'iki gihe n'amazanya gasani ko Imana iri rwagati muri mwebwe, ko Mesiya yabagezemo, ko Imana iri kuvuga, ko ijambo ryayo rikwiye kugera ku mutima wawe, maze ugafata icyerekezo gikwiye, icyerekezo gishya, ukaremwa bundi bushya, ukemera kuremaremwa n'uwo nyagasani Yesu Kristo, kuko yaje kugira ngo ibyo byari byararemwe cyangwa se muntu waremwe wari wataye umurongo yongere yirukankire muri kuruwari nyakuri, kuko yagiye kwirukankira mu kigunda, kuko yataye umuhanda, kuko yabuze icyerekezo, kuko yabuze ibyapa byamuyoboraga. Nyagasani Yesu Kristo akongera kuza kudusubiza mu muhanda, tukongera kubona aho tugana, ibyapa bikongera kukwika tuyobora neza y'amategeko y'Imana n'aya masakramentu duhabwa, iyo jambo ry'Imana tuzirikana nk'uko nguko mwavuze muti reka tujye mu misa ntagatifu, maze nongere gusoma neza icyapa kugira ngo nkomeze kwirukira muri kuruwari yanjye, umurimo nyagasani anyifuzaho muri iyi si ndusheho kuwutunganya, maze njye mu cyerekezo ntaza guhusha intego. Yesu Kristo rero kuri uyu mugoroba yongeye gutuma ubwenge bwacu n'imitima yacu dusa naho tumwegurira. Ubundi ubuhanga bw'abaturage, abaturage abangaba abantu bakunze kuvuga ngo umuturage rwimbi, umuturage mubisi rwose, butuma ashobora gupima ibihe. Ntabwo ari Galileya gusa, Yesu Kristo yavugaga aho mu gihe cye, ntabwo ari Nyabwishongwezi gusa, umuturage mubisi usanzwe, umuturage bakunze kuvuga ngo rwimbi, amenya gusoma igihe, agapima uko akubita isuka mu murima we, cyangwa se akavuga ati dore nkwiye kubyara umwana wa kabiri, cyangwa se akagira ati dore, akagira uko ayobora ubuzima bwe. N'umuturage usanzwe amenya uko ibihe bisimburana bifite ubutumwa muri ibyo bihe nyine, muri ibyo maze ubwo butumwa buri mu byaremwe cyangwa se buri mu kwisi igenda n'uko ibihe bisimburana, akabishyira ku murongo, akamenya umuhumura umuyaga uturuka aho werekera, akamenya uko urumuri rw'ikirere rutere, byose akabazi neza ko bifite uko bivuga, kandi akamenya kubitega amatwi. Ese ni gute mwebwe n'ubuhanga bwanyu, ni gute yaba muturage usanzwe, yaba uwageze mu mashuri, dore ko twese turi abaturage, yaba uwageze mu mashuri, ni gute tugira ubwo buhanga busanzwe ariko ubuhanga bw'iby'Imana bukatwihisha? Nyagasani Yesu Kristo rero agashaka kongera guhugura ubwenge bwacu n'umutima wacu ngo tumumenye uko bikwiye, tumutege amatwi uko bikwiye, twoye gusa n'abirindagiza n'abarindagiza abandi. Kristo rero ababazwa n'uko ibyo bihe turimo twabaye intyoza mu bisanzwe, ariko amazi y'ingoma y'Imana akatwihisha. Amazi ya Mesiya yarateguwe,
ategurwa n'abahanuzi batandukanye, kandi ibyo berekanaga kuri Mesiya babonaga muri Yesu Kristo bigenda bihura. Ab'umutima mwiza baramwakira, abandi bakomeza guhamangira imitima yabo ntibamwumva. Ni kuki abantu batabona cyangwa se ngo bumve uko bikwiye? Ni kuki tutabona neza cyangwa twumve uko bikwiye? Kuki tutamenya aho ibihe bigeze? Roho w'Imana wa wundi twavugaga watumye isi yari kivangavange igira gahunda, maze iremwa rigatamurura ibyo ngibyo byose bitari bifutuse neza, turusheho kumwumvira. Yesu Kristo akoresha aya magambo aremereye ngo mwana ijyarya mwe muziba amatwi yanyu kugira ngo mutumva ijwi ry'Imana, kugira ngo mutumva ijambo ry'Imana, kugira ngo mutumva jambo w'Imana, Kristo w'Imana. Muziba mutima nama wanyu, mutima nama wawe uri kukubwira ngo nyamara iyi migenzereze siyo, nyamara uri gukora ibidakwiye, ariko wowe ugakomeza kwiberaho usa naho umutima nama ntacyo uri kukubwira. Kuvuga uti ni iki se cyambuza gukomeza kwiberaho muri ibi byaha? Nabonye abandi bagenza gutyo, cyangwa se nigishijwe ko namaze gufata uyu murongo, kandi uzi neza kandi uri kubona ko ari mubi ku buzima bwawe bwa Gikristo. Nyagasani Yesu Kristo ni nkaho yongera kuvuga ngo mwana ijyaryamwe, ese kuki mugenza mucyo? Muziba amatwi yanyu kugira ngo mutumve iryo jambo, mutumva jambo w'Imana, mutumva n'umutima nama wanyu. Nyagasani Yesu Kristo ati ubwo muba mushaka kwiberaho nk'uko mubyishakiye, mukigira abahanga, mukirindagiza mwebwe ubwanyu, kandi mukanindagiza n'abandi. Yesu Kristo yongeye gukomanga kuri uwo mutima wawe kugira ngo akwibutse icyo ukwiye gukora. Ese nitwamenya igihe gikwiye? Impamvu y'igihe gikwiye rero ni igihe cyo kwisubiraho. Kibeho umubyeyi Bikira Mariya yibutsa uko kwisubiraho. Ni igihe cy'impuhwe z'Imana, igihe cyo kwakira impuhwe za Nyagasani. Nyagasani aratwibutsa ko dukwiye kwakira izo mpuhwe ze. Niba rero tutazi igihe tuzapfira, dore igihe ni iki ngiki. Gusoma neza ibihe ni ukuvuga ngo igihe cyanjye cyageze cyo kwisubiraho, igihe cyanjye cyageze cyo kwakira impuhwe, cyo kwakira Kristo w'Imana, cyo kwakira jambo w'Imana. Twibuke uko Lazaro n'umukungu bigenda. Umukungu agera ati Aburahamu, nyingingira Lazaro agenda mbwirire bariya basigaye ntibazaza aha hantu ububabare. Aburahamu ati bafite Musa n'abahanuzi. Kiliziya mu Rwanda iracyavuga, ababyeyi bawe baracyavuga, mu muryango remezo muzirikana ijambo ry'Imana, mukazirikana uko Imana ikivugana n'ubu ngubu. Uwo mukungu muri ubwo bubabare bukomeye ashaka gusubiza ibihe inyuma. Igihe gikomeye rero nicyo kwisubiraho, nicyo kwakira impuhwe za Nyagasani. Nguko uko Nyagasani yakwishimira cyangwa se yanezezwa n'uko igitambo cy'Ukaristiya gituma ufata umwanzuro, maze ukabona icyerekezo gikwiye. Twemerere Imana, maze twibuke ko idusuye aka kanya, idusuye muri uyu mwanya. Twemere ko ikomanze ku mutima wacu, twiyunge nayo, twiyunge n'abavandimwe bacu, maze dukureho wa mwenda umwe utatuma tugera imbere y'umucamanza, umupolisi atuziritse, maze tukahava twishyuye kugeza ku isenge rya nyuma cyangwa ku ifaranga rya nyuma ry'uwo mwenda. Dukureho uwo mwenda w'icyaha. Nyagasani, uramfashe kudapfusha ubusa igihe cy'ingabire wampaye, maze nisubireho nakire urumuri runyobora, cyane cyane mu gihe cy'igihu, mu gihe cy'uruvangitirane. Numva ijambo ryawe, nkingurire wowe ukomanga, winjire iwanjye, maze dusangirire kuri aya meza kuko waneguriye.